bakunzi ba Kedje Pro TV turabashimira ko mukomeje gukurikirana umuhango uko wagenze twatangiye tubabwira ko tugiye ku mu munsi mukuru wo kumurika igitabo cyahinduwe cya Bibiliya cyahinduwe mu rurimi rw'Ikinyamurenge kugira ngo tukomeze tubageza amakuru uko ameze turi kubona abantu bagenda batambuka ariko bishimiye uko uyu muhango wagenze bishimiye n'icyo gikorwa turagira ngo tubaze bamwe muri bo uburyo bakiriye kino gikorwa uburyo babonye uyu murimo wateguwe n'ubuhanga bashizemo mbese uwumve imba mutima z'abantu uko bagenda babyumva cyangwa se uko babyakiriye muraho neza mama muraho neza muratangira utwibwira witwa nde yitwa Nyabiro Nyampore yego turabashimiye kuba mwitabiriye kugira ngo muganirize Kedje Pro TV twagira ngo tubabaze tubonye mutambuka mufite akanyamuneza ku maso niki cyabateye akanyamuneza kuri uyu munsi nuko twabonye umunsi wo gusohora Bibiliya y'Ikinyamurenge mu rurimi rwacu ibi bintu mwabyakiriye gute kubona habonetse Bibiliya iri mu rurimi rwanyu gakondo mu byakira gute nukuri byaratunejeje cyane twarishimye uburyo natwe twisanze dufite natwe imvugo hano yego nukuvuga ngo imyaka ishize ari myinshi nta Bibiliya ihari cyangwa se nta gitabo kigisha ururimi rw'Ikinyamurenge ruhari gihari icyo kintu mukaba mukibonye uyu munsi ni ikintu mwari mwiteze cyangwa ni ikintu mwabonye cyabatunguye kuri byaradutunguye cyane mu buryo tutabitekereza kuko twabona Bibiliya mu rurimi rwanyu no kuvuga ngo habonetse n'ibitabo bindi byigisha ururimi bitari na Bibiliya mu kuvuga ngo mugiye kujya mubasha kwigisha abana ururimi rwanyu gakondo rwo mu rugo yego wabibonye wabyakiriye cyangwa ntacyo wabonye twabibonye twabyakiriye ibitabo igitabo cya Ruka n'igitabo cy'Urufwabi yego ndetse babahinduriye na filime ya Yesu bayishyize mu rurimi rw'Ikinyamurenge byo mwabyakiriye gute ni ukuri nabyo byatunejeje cyane kandi byari bimeze neza ni ukuri twahise duhindurirwa amateka natwe yego murakoze cyane yego Imana ibahe umugisha kuba wemereye kutuganiriza sawa urakoze murakoze hano dufite undi mugabo nawe witabiriye umuhango kandi ni umuhango mu by'ukuri ubona ko abantu bawitabiriye ari benshi reka nawe tumwumve twumve icyo avuga kuri uyu munsi wowe nk'umuntu w'umugabo wawubonye gute uyu munsi nawubonye neza ariko mbere yuko muvuga reka mbaze nivuge yego amazina yanjye nitwa Sibomana Muhorana kaba ntuye muri state ya Kentucky muri city ya Lexington yego none Muhorana wowe uyu munsi witabiriye uyu munsi wo kumurika Bibiliya mu rurimi rw'Ikinyamurenge wabonye gute wawakiriye gute uyu munsi nawubonye neza ni umunsi mwiza ni umunsi w'ibyishimo byinshi ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge yego kuba tubonye abagabo bafite inzozi yego babasha kugira inzozi bakazimara n'imyaka irenga 40 yego ariko uyu munsi ni umunsi twamurika igitabo cy'Ikinyamurenge yego butumwa bwiza bwa Ruka hanyuma izi nzozi wabonye bano bantu bagize kugeza igihe bagera ku ntego yabo urabibona gute nk'amateka aya mateka urayakira gute urayabona ute aya ni amateka akomeye cyane ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge ni ibintu bikomeye kandi urumva ni ibintu twategereje igihe kirekire ari wenda abantu basoma ibindi bitabo yego ariko kandi uhereye no munsi wa none urumva ni amateka akomeye yego ku bwoko bwacu kuba twabonye igitabo cyiza cyacu cy'Ikinyamurenge yego turabashimiye uko mukomeje kutuganiriza ariko ikintu kimwe wenda nakwibaza mwajyaga musoma ururimi rw'Igiswahili ndetse n'Ikirundi n'Ikinyarwanda ni iki ubona cyateye aba bantu kwicara bakareka zino ndimi bagafokasinga ku rurimi rwabo bakarushakira nabo amagambo akwiriye
none urumva hari giye abantu basomaga ibitabo bindi icyongereza igifaransa kinyarwanda ikirundi amagambo menshi tubashe kuyumva ariko none tubonye igitabo cacu cy'ikinyamurenge bizadutera kugira ngo abantu bose bazumve neza urumi rwacu rw'ikinyamurenge basobanukirwe kumenya Yesu wari we yego hanyuma hari filme nayo mwarebye kandi nabonaga abantu benshi bayishimiye mwayumvise gute mwayakiriye gute kuyumva mwayimusanzwe muyumva mu kirundi mu giswahili mu cyongereza mu kinyarwanda hanyuma ukuyumva iri mu rurimi rwanyu ubwo wumvaga umeze gute mu mutima wawe dusangiza uko wumvaga urumva je numvise nezerewe cyane kuba twabonye filme ya Yesu mu rurimi rwacu rw'ikinyamurenge numvise nezerewe numva nguwe neza kuko bizadufasha bizafasha abazehe bizafasha abamama batakubigenagaze yamvuga ngo bazumve ariko none twumvise filme ya Yesu isobanuye mu rurimi rwacu rw'ikinyamurenge yego byanejeje cyane cyane hari hari ahantu yaba yageze ukumva bigusekeje cyangwa se akantu kaba kagushimishije muri iriya filme wumvise bakoresheje mu ijambo ry'ikinyamurenge cyane cyane byanshekeje cyane kandi nishimye cyane hari amagambo menshi atandukanye mu rurimi rwacu yatumye duseka tugubwa neza wabonye Yesu ari kuvuga ari kuvuga ikinyamurenge wabyakiriye gute kubona Yesu nawe ari kuvuga ikinyamurenge nabyakiriye neza cyane kubona Yesu avuga ikinyamurenge kubona tugiye kuzaza twumva Yesu mu kinyamurenge ni ibintu byiza cyane bizatunejeje kandi bizatuma n'abantu benshi bamwumva kandi ndetse bakamukurikira wabwira iki abantu batarumva batarashyigikira uyu murimo cyangwa se batarashyigikira kino gikorwa n'iki wababwira kugira ngo dusoze Icyo nabwira abantu nuko bashigikira cyane iyi Bibiliya yasotse ururimi rw'ikinyamurenge bakiga gusoma ndetse no kurushaho kwigisha abana n'abazadukomoka bose kugira ngo barike kuzata ururimi rwacu rw'ikinyamurenge ahubwo barushikamemo barumenye cyane ndetse bazagwigishe n'abandi bari inyuma yacu yego murakoze turabashimiye kuba mwatuganirije Imana iba umugisha na urakoze cyane urakoze Imana ibagire neza asante cyane ko ari abantu benshi bahutamiye ndetse wabonaga abantu benshi bawishimiye wowe wakiriye gute kubona abanyamurenge bashobora kubona ibijya yabo mwiriwe ndabaramukije mwese nitwa Tresor nanjye nitabira uyu munsi mukuru ni umunsi mukuru kuri twebwe ko tubaho twabagaho tutagira igitabo cya Bibiliya rero uyu munsi ni nkaho ururimi rwacu narwo rwavutse mu muryango wa Bibiliya rero ni intangiriro nziza nubwo Bibiliya itararangira yose ariko ni intangiriro nziza ubwo tutangiye Bibiliya yose izaboneka tubone amajambo yose muri mu kinyamurenge yego ni intangiriro nziza cyane wabonye abagabo bakoze ibintu by'ubutwari bagenda bategura kandi ubona ko amagambo nyine ari ku murongo ari amagambo yateguwe kandi yanonosowe neza wabonye bari abagabo uriya mwanya bafashe banonosora biriya bintu twabigereranye n'iki ugereranyije icya mbere cyo ndabashimira ko bafashe umwanya wabo igitekerezo kwanza icyo cyangombwa uriya mugabo agize igitekerezo Pastor Mikebanye akakidevelopa n'abandi bakamufasha ndabashimira yego hanyuma amajambo ni meza usaha ikinyamurenge kirasa n'ikinyarwanda yego hari hamwe tutari kubyumva neza yego ariko nyine niho difference ibera ururimi rugomba gutandukana n'urundi ya rero nk'ahantu bavuga ngo umwana hari n'utundi nabonyemo yego ariko ni ukubera ko twabaye mu kinyarwanda cyane abandi ni kirundi ariko finalement biza generation ko zigenda zikurikirana bazamenyera izo tu dialect duto dutoya ya bizaza biza pole pole biri special waba wumvisemo ya ni byiza byiza twayibonaga mu Kiswahili mu Cyongereza mu Gifaransa no mu Kinyarwanda ni byiza ko no mu Kinyamurenge bibaho ya kuko ururimi n'umuco n'ubutunzi yes yes hari utuntu muri filime bahise ikosoye akantu nk'aka twayirebye muri Samari ntago nayirebye yose
ya bayo mu buryo bwa samari ariko keretse mbanje kuyireba yose nibwo nasubije cyo kibazo turabashimiye rero kuba mwemeye kutuganiriza kandi umutumbira yuko mwishimiye n'igikorwa cy'indashyikirwa mwagezeho imana ibamukije murakoze cyane ukoze baramukije mwese abakunzi ba KJ Pro TV turacyari muri gahunda yo kubaza abantu ni gute bakiriye uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri bo niki cyaranze uyu munsi ni gute bakiriye iki gikorwa cyakozwe n'abantu nicyo duri gukomeza tuganira muraho neza yego muraho mwatangira mwibwira abadukurikiye kugira ngo dukomeze tugira icyo tubabaza mazina banyita Rugama none yego twari turi hano yego umunsi mukuru Rugama rero mwa mbabonye mu munsi mukuru kandi murasa n'abantu bishimiye ibi birori byabaye byo kumurika Bibiliya mu rurimi rw'Ikinyamurenge mwabyakiriye gute n'ibirori mwafashe gute twishimiye cyane kubona abanyamurenge bagize umunsi mukuru w'amateka atarigeze kubaho yego yo kubona igitabo cyabo bazaza basoma bakumva mu buryo bworoshe ngira ngo ubunyine ntago bisaba umwuka mwinshi cyane ngira ngo wumve ururimi wumve ijambo ry'Imana ahubwo tuzaza dusoma gusa tubisobanukirwe neza cyane n'ibyishimo byinshi nkawe nk'uko ukungana ndibaza ko ari bwo bwa mbere ubonye igitabo kiri mu rurimi rwa gakondo rurimi rwawe ukavukire ndibaza ko ari bwo bwa mbere ubonye bwa mbere rwose twabona igitabo cy'Ikinyamurenge mu mateka y'abanyamurenge mu mateka cyane noneho hari na filime yakozwe ya y'ururimi rw'Ikinyamurenge iyi filime wayumvise gute mu buryo yateguwemo wumvise ikoze gute ibintu babiteguye neza cyane turanabashimira Imana ibaheze umugisha yego byumvikanaga neza cyane biri mushonetike ukuntu umuntu arazumva kumva guwe neza cyane yego hanyuma hari n'ibitabo bindi bavuze byigisha ururimi mu buryo nk'abantu bato n'abakuru bo bararuzi ariko ntibaruzi rwanditse baruzi gusa mukuru uvuga hanyuma bino bitabo byo bifasha abantu gusoma urabona ari iki bigiye kuzanira ubwoko bwanyu ndatekereza kuko ari intambwe ya mbere ku banyamurenge kuba twamenyekana ndetse tugafatwa nk'ubwoko yego twahawe agaciro cyane bino bitabo rero ndatekereza kuko bizafasha abanyamurenge yego mu rundi rwego rwo hejuru cyane kuba bamenye Ikinyamurenge ndetse no kugikunda cyane kumva yuko hari ururimi bafite n'ibitabo bashobora gusoma yego cyane bizafasha cyane wahereza ubutumwa butoya aba bantu batari kumva cyangwa batarumva bataratahura uyu mugambi w'igitabo abantu bose ntago bajya bumvira kimwe ariko abantu batarumva wowe wageze hano ukabona ibyo byamuritswe urakira cyangwa se uraha inama ki umuntu utarabyumva kugira ngo nawe ndasaba abanyamurenge ubwoko bw'abanyamurenge bwose kuba bashigikira kino gikorwa yego kuko ni inyungu zacu nk'abanyamurenge ku bana bacu ku gihugu ndetse abantu bose cyane cyane ku bantu bumva runo rurimi ni ikintu kizatugirira akamaro cyane kuko iyo wumva ibyo wagiyemo biguheza bikujyana ku rundi rwego ku buryo ushobora no guteza igihugu imbere ndetse ndasaba kuko babishyigikira cyane bagatanga n'amafaranga menshi yego ngaho ugira ubutumwa uhereza abantu bicaye bagakora kino kintu ubona ari igikorwa cy'indashyikirwa ikintu cyo kwicara bakandika bavuze ko bafata amasaha 8 ku munsi ayo masaha ni menshi
bicaye turabashimira gose turabashimira gose gutanga umwanya wabo kugira ngo bafashe ubwoko bw'abanyamurenge kugira bible iri mu rurimi gubumva n'abarezi umubisha mwinshi cyane kandi ibana bakomeze yego ukomeze n'amafamiye yabo gose imana ibaheze umubisha muri rusange turagushimiye ko wemeye kutuganiriza imana igumugisha asante murakoze murakoze bavandimwe turagira ngo twakire umuvandimwe na watubwire uko yabyakiriye uko yabyumvise nuko yabonye uyu munsi mukuru muraho neza tangira twibwiye turaho neza nange nitwa Maisha ntuye muri Kentucky Louisville yego nishimiye kuri uyu munsi kwari umunsi mwiza ni umunsi waduhuje nshuti n'abavandimwe uretse n'abandi hose nanezerewe muri make twese twanezerewe wabaye umunsi w'ibyishimo umunsi utazibagirana uyu munsi wari mwiza cyane kandi ndishima yuko twagira urukundo nkuru tugakomezanya tugakundana tukubana wabonye gute ubuhanga bwakoreshejwe mu gutegura uyu munsi mukuru ikintu nabonye ngewe nuko nuko yes check sound yes kandi ba ikitirirwa ururimi rwa rw'ikinyamurenge yes cyari kiri cyarwa ururimi rusa nk'uri hasi ariko ubu rwabaye ururimi original international ubu ngo nibwo ururimi rw'ikinyamurenge rwagiyeho ubwo rwemewe muri leta ubwo rugiye kujya ruvugwa neza cyane turabashimiye kuba mwemeye kutuganiriza imana iguhe umugisha turacyaganiriza abantu batandukanye kugira ngo tumenye ni gute bafashe umunsi mukuru uyu munsi wo kumurika igitabo cya bibiliya mu rurimi rw'ikinyamurenge babyakiriye gute twumve abantu imitima yabo uko yabyakiriye muraho mze ngaho mutangire mutwibwira amazina yanyu ndetse turakomeza tubabaza ibindi bikurikira amazina yanje nitwa Rutabesha Ruberwa yego ndi umunyamurenge ntuye hano muri Kentucky yego muzehe ndabona kuri n'umuntu ukuze wabaye wakiriye gute iki gikorwa cyo kumurika gitabo mu rurimi rw'ikinyamurenge twashakiriye neza cyane yego mu myaka yawe ufite ndagira ngo ni igitabo cya mbere cyangwa wenda hari ibindi wigeze ubona byanditse mu rurimi rw'ikinyamurenge nta bindi bitabo twigeze kubona byanditse mu rurimi rw'ikinyamurenge yego hariho izindi nimi nyinshi twasomaga mu biswahili n'ibinyarwanda yego ariko ni ubwa mbere tubona igitabo cyanditswe mu rurimi rwacu rw'abanyamurenge yego mu buryo ukuri baberetse igitabo cy'urufukari niba ari urufukari ubufukabi igitabo cy'urufukabi muri wowe gisobanuye iki no kukizamarira iki n'abajene bakiri bato igitabo cy'urufukabi yego ni igitabo cyo kwerekana inyuguti nyine uko ikinyamurenge uko gisomwa yego kubera ko uko na mbere habaga ibitabo by'urufukabi by'ibiswahili yego igitabo cya mbere bakavuga ngo ni igitabo cy'urufukabi yego noneho ni igitabo cyerekana inyuguti cyane z'abanyamurenge ndakeka ko ari uko yego hanyuma berekanye na filime ya Yesu bayishyize mu rurimi rw'ikinyamurenge byo wabyakiriye gute kubona filime ya Yesu mwajyaga mubona mu zindi ndimi iri mu rurimi rw'ikinyamurenge mu by'ukuri twabyakiriye neza kubera ko ari ubwa mbere tubona ifilimi mu rurimi rwacu twumva rwose twabyishimiye ndetse tugashaka ngo bizakomeze hanyuma iki gitabo ni icyaruka banditse iki gitabo cyaruka bababwiye yuko ari impamvu ki babanje ku gitabo kimwe igitabo cyaruka nicyo babanjirijeho kugira ngo bazakomeze bandike n'ibindi ariko iki gitabo cyaruka nicyo bamuritse uyu munsi wa none yego uyu munsi rero uyu munsi ubaye w'amateka kugira ngo uyu munsi usohore byari bigize karimo imyaka 40 yarabitangije abitekereza ariko bije kugeza kuri uno munsi uyu munsi wa none yego muri sekiriya gitabo cy'abanyamurenge rero tukaba twishimiye cyane cyane uyu munsi w'iki gitabo kubera ko
iki gitabo kizamenyekana ku isi hose yego uzakenera kugisoma mu Kinyamurenga azagisoma natara gisoma twe banyamurenga tuzabisoma n'umuntu tuzabisoma abantu bakunda gusoma ibitabo yego iki gitabo naco kigiye mu bindi bitabo bizasomwa muri imvugo nyina yacu yego hanyuma mu buryo bw'aba bantu bicaye bagakora wabashimira ute wabivuga hiki abantu bagitekere abacanditse yego Nuzo kuri aba bantu n'abantu bakwire kwandikwa mu gitabo. Yego. Nigiye bazasaza abantu bakaza babibuka kuko batekereje ikintu cy'ingenzi. Yego. Uru rurimi rugiye kumenyekana ku isi. Yego. Hose. Eh. Cyo twabatekereza, nico twahora tubatekereza kuko basize ikintu gikomeye. Yego. N'abazovuka bazosanga uru rurimi rwaranditswe. Yego. Yes. Murakoze turabashimiye. Check sound. Imana ibaho umugisha kuba mwemeye kutuganiriza. Murakoze namwe. Yakisa.